I don't want peace. God have mercy upon us. Yes! She what? Jesus! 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 Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. God have mercy upon us. Mwiriwe neza muraho neza amakuru uyu muhungu rero muri kubona kuri ekara yanyu bamufashe yifashe video n'umwarimu we. Uyu muhungu afite imyaka 16, mwarimu we afite imyaka 33. Murumva yuko harimo distance ndende. Rero uyu muhungu ni wo muri Kongo, ni umukongomani, ariko ibintu yaje kuba yagakora ndetse n'umwarimu we biteye isoni biteye n'agahinda kuko afite ka video nakabanjijemo bwa mbere. Bifashe video ariko uyu mwarimu n'ubundi bahise bamwirukana ku kazi kuko ngubu ntabwo akiri ku kazi, bahise bamwirukanaho. Ibi rero biteye ikibazo cyane kubona akana gato nk'aka ngaka kajya mu mibonano mpuzabitsina n'umwarimu we. Birababaje cyane, biteye agahinda kubona umwana nk'uyu nguyu mwiza noneho wiyandurisha ibintu bibi nk'ibi ngibi. Byabaje abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, aho abantu benshi babaye bakavuga ati ibi ni ibiki noneho, ibi ni ibiki abantu basigaye bakora, kuba ubona ari umwana wagahaye uburere bwiza ahubwo uri kugenda umwangiza. Ayo n'amagambo rero abantu benshi cyane bagarutse bavuga ati ibi ntabwo bikwiye, ibi bintu bikwiye gusubirwamo. Rero ako kanya umwarimu bahise bamwirukana ku kazi. Kugeza ubu ngubu umwarimu ntabwo akiri ku kazi, yavuye ku kazi bitewe n'ibyo yaje kuba yakora n'uyu mwana w'umuhungu. Hatunje mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi turebere hamwe aya mahano yabaye muri iri shuri ndetse no kuri uyu mwarimu, kuko byabaje abantu benshi cyane, byakuye umutima abantu benshi cyane. Baravuga ati ibi ni ibiki, wa ntabwo twabyumva. Noneho n'umwarimu nawe bahise bamukura ku kazi. Aha ngaha ni muri Kongo niho byabereye. Mwiriwe neza, mwaramutse neza Banyarwanda, ahantu hose muri mu mpande zose ndabaramukije ndabasuhuje. Amahoro y'Imana bane namwe, mugire umugisha, mugire amahoro, mugire ubumuntu. Nyagasani Yesu akomeze kubana namwe uko bwije n'uko bukeye. Rero mbifurije umwaka mushya muhire, abantu mwese muzatangira umwaka uzabera umwaka mwiza, umwaka w'amahoro, umwaka w'umugisha. Muzahahe muronke ubwiza bw'Imana buzagende babaho. Nyagasani ibyo azagenda bitanga byose bizagende bibabaho. Aha rero ni muri Kongo, uyu mwana w'umuhungu yaje kuba yaryamana n'umwarimu, bakora imibonano mpuzabitsina noneho bifataho na kamera. Ubusambanyi bwateye muri iki gihe rero simbizi rwose. Ubusambanyi bureze, ubusambanyi bureze cyane. Rero umwana yaje kuba yafata amashusho n'uyu mwarimu we, bifata amashusho bari mu gikorwa rwose. Baravuga ngo reka dukore igikorwa, barayifata noneho bayasohora hanze. Abantu rero murabizi yuko video nk'izi ngizi abantu bazisekera kubi, bazikunda kubi, bahise kuko video ntabwo ari kubura kutagera ku banyeshuri cyangwa ku barezi. Video yarageze umwarimu bahita bamwirukana. Umwana rero niwe wayifashe. Buriya umukobwa ntabyo yarazi yuko umwana ari kuyifata. Birangije umwana arayifata arayigaragaza bagenzi bati mwabonye, ati njyewe na teacher wanjye dufitanye umubano mwiza udasanzwe. Tuse uyu si teacher wanjye, timwamubonye shati njyewe ndamwemera cyane kandi nawe aranyemera. Kandi koko ukabona uwo mwana n'uwo mwarimu bagenda bifata amafoto, bagenda bifata amashusho agiye atandukanye. Ubwo ngubwo rero niho bahise umwarimu bamwirukana, ndetse anabazwa n'ibibazo kuri uyu mwana, gukoresha umwana utujuje imyaka. Bisa nkaho uyu mwarimu yafashe uyu mwana ku ngufu. Ngaye nguko rero barezi, babyeyi, murere abana banyu neza, mureke kubareresha kubajyana muri ibi bibi. Ntabwo bishoboka, ahubwo mwebwe mubarere neza ku buryo abana banyu bazisanga bari ahantu heza, apana nk'uyu mwarimu ndetse n'uyu mwana ufite imyaka 16 undi afite 33. Harimo distance ndende. Ngaye nguko rero byaje kuba byaba kuri uyu mwarimu ndetse n'aka kana.
uburyo kifashe video kakiyema kavuga ati ngiye mfitanye umubano na teacher wanjye, mwatubonye kandi koko video yarasohotse ijya hanze abantu barayibonye. Aha rero byabereye muri Kongo. Ngahe nguko uko byaje kuba byagenda. Reka nimire aha ngaha mbifuriza umugisha w'Imana, ariko isomo ririmo aha ngaha nuko niba ari umwana wawe ugomba kumufata neza, umwana wawe ukamufata uko wagafashe undi wundi, ku buryo umwana wawe azabaho ari umwana mwiza cyane. Ndetse nawe murezi, umubyeyi aba yaguhaye umwana kugira ngo umumurerere neza, ntabwo yaguhaye umwana kugira ngo umwice uko wiboneye, umujyane mu bishuko, mu busambanyi, ubukore uko wishakiye. Rero umwana wawe nk'uwawe, rero umwana nk'uwabyaye, apana kumujyana muri ibi ngibi bidafite epfo na ruguru. Ngayo nguko minira aha mbifuriza amahoro, umugisha w'Imana bibashe kuba byabana namwe mwese munkurikira kandi munkunda. Ndabakunda cyane. Bizu, amahoro, amafaranga, umutekano muzabigire muri uriya mwaka uzaza.